Haleluya! Mu gihe abacu bari kwipanga, twishimye kuba muri kino giterane. Twebwe nk'abarobyi, kuroba ku manywa bitandukanye no kuroba nijoro. Twatsinzwe cyane n'ijambo. Nibazije ijambo Petero yabwiye Yesu ngo ni kugira abacu bagire vuba twipange, ariko dushaka twakwicara iryo jambo naryo turitanze. Petero yabajije Yesu aramubwira se: "Yesu, ko twasize byose tukagukurikira, wese ingororano y'abasize ibyo byose ni iyihe?" Ndimo ndaza gutarama, nibaza ibibazo bibiri, hanyuma turirimbe. Niyo twakwicara ariko iryo jambo rigatambuka. Kuroba ku manywa na nijoro biratandukanye. Nibaza ibibazo bibiri, namwe mbahaye homework. Ese wakurikiye nde? Ese wasize iki? Ijambo ry'Imana rituganze.